International. Ndagusuhuje cyane uwo dukurikirana aho uherereye, vuga ngo ubwiza bw'Imana bube ku buzima bwawe. Bishoboka ko dukurikirana uri mu bihugu byo hanze, uri ku mugabane wa Afurika, uri ku mugabane w'Uburayi. Today ndagira ngo nkubwirire ijambo rivuga ngo erega hari ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe congera gushibuka. Sometime tuba mu buzima bugoye, tukabona ahacu hararangiye, tukabona inzira zibisibye, tukabona nta kundi bishobora kugenda, ariko inyuma y'ibyo bibazo byawe hari ibisubizo byabyo. Inyuma y'iyo situation itari nziza urimo uranyuramo, Imana irimo iracreatinga ubundi buzima, Imana irimo irarema ikindi kintu kidasanzwe. So gutinda kwawe muri ibyo bibazo byawe niko Imana iba irimo irarema ikindi kintu kidasanzwe, niko Imana iba irimo irarema indi nkuru. By the way, birashoboka ko wagize inkuru mbi, birashoboka ko wagize inkuru y'umubabaro, birashoboka ko wagize inkuru y'agahinda, ariko nkubwire ngo inyuma y'izo nkuru zose hari ikindi kintu kidasanzwe Imana irimo irakora ku buzima bwawe. Hari operasiyo Imana irimo iragenda ikora mu buzima bwawe. No ushobora kuba uryamye mu bitaro, ushobora kuba uryamye kwa muganga, ariko nkubwire ngo nubwo ubona uri muri iyo situation y'uburwayi, ariko Imana yiteguye kongera kuguhereza ubundi buzima. Biravuga ngo rega hari ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera gushibuka. So tugira ibyiringiro yuko ubuzima bumwe burangira, ubundi buzima bukaza. Tugira ibyiringiro yuko nubwo duca mu bigoye, ibyo bigoye birangira tukaba mu bihe by'umunezero. Nta muntu n'umwe Imana yaremeye kubabara, buri muntu wese Imana yamuremeye umunezero. Biravuga ngo erega nzi ibyo nibwira kubagirira, ni ibyiza si bibi. Nta kibi Imana yifuza gukora ku buzima bwawe. Nubwo ubona ubinyuramo, ariko ntacyo bizagutwara. Niko umwanditsi Yesaya yanditse, aravuga ngo nunyura mu mazi ntabwo azagutembana, nunyura mu muriro ntacyo uzagutwara. Ibyo byose urimo uranyuramo ubona bimeze nk'imisozi, ubona bimeze nk'ibigeragezo, ntacyo bizigera bitwara ubuzima bwawe. Imana iracyafite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Ushimire cyane wowe nkurikirana aho uherereye hose. Nkwatureho ubuzima, nkwatureho amahoro, nkwatureho gukomera, nkwatureho kwaguka, bigende byomatane n'ubuzima bwawe ibihe n'ibihe. Shalom.